Hello guys, my kazi bakunzi baklembo bazii bantu mukunda guteka uyu munsi ngiye kubatekera inyama mu bunde buryo. Inyama zumutse twarazitetse ariko twashizemo inyanya dushiramo n'amasosi tomate. Uburi kwibaza none kera giye kuziteka gute? Ngiye ukwira ukuntu bateka inyama none nazo nizi bitunguru gusa zumutse. Harya ngo zazi ziryoshye. Izo uyu munsi none zirabari ibindi bindi nta kindi reka nkore ibyo tugiye gukoresha ubundi dutangire duteke. Ibi ni byo birungo tugiye gukoresha. Turakoresha poivro eshatu ziringaniye, ufite n'inini nta kibazo. Turakoresha ibitunguru bitanu biringaniye, abaye ari binini ngo byaba ari bitatu. Ndakoresha tungurusumu nyinshi, turaza kuza kureba n'udusekuru haravamo nk'ibiyiko bibiri binini. Turakoresha magi enye, dukoreshe black pepper, dukoreshe beef masala, dukoreshe red chili, murabizi ngene rusenda turi inshuti, nkoreshe na soya sauce dark. Turanakoresha ibiro bibiri by'inyama z'imvange, nizo nahisemo kubera ko buriya imvange zishya neza kandi zishya vuba zitagoranye, cyangwa se ukagura inyama bita ikotereti. Dushyiremo amavuta ibiyiko bibiri y'amavuta y'ubuto, nindangiza ndashyiramo n'umunyu akayiko kamwe kw'inyama. Ngiye nkunda kuzibiza, babonye ko ntabwo nigeze marina uyu munsi. Nkunda kuzibiza zirimo umunyu, nibwo numva ziryoshye. Nindangiza cyane nzireke nta mazi nta kindi kintu ushyizemo, nizimara gusa nkaho zimeze neza zitangiye gusa nkaho zibize zitangiye kubyara amazi yabyo, nubwo nongeramo andi mazi yo gutogosa ubundi tube turatogosheje. Urabona ko maze gushyiraho umunyu, ubundi nta kintu kindi kintu ashyize muri ya mavuta. Tugiye kuzereka zigaragureho gatoya, tuzakata ibipisi binini. Urabona ko ntabwo nigeze nkata ibintu binini binini, ziraringaniye, nta nubwo nigeze nkata buto butoya, kuko nizijya mu mavuta inyama zumutse ziregerana cyane, ntabwo ari nk'inyama zo mu isosi buryo. Ubundi urabona ko noneho zatangiye guhindura ibara, zigiye kubyara amazi. Kugira ngo zibyare amazi nuko ndi bugabanye umuriro nkanapfundikira nkazihorera nk'iminota nk'itanu, nkabona kugaruka noneho mpita nshyiramo n'amazi. Urabona ko noneho reba amazi inyama zabyaye kubera wa munyu, kubera kuziteka ku muriro muke. Urabona ukuntu angana, niyo mpamvu hari igihe ushyiramo ugasanga amazi ahita aba menshi akagera aha ngaha. Niyo mpamvu maza nkareka zikabyara amazi yazo, nkareba ukuntu angana nkabona kongeramo ayanjye. Nashyuhijemo rero amazi ku ruhande, niyo mpamvu nijya kongeramo tuvuge nk'ibikombe bibiri. Aya arahagije, nabwo ndareka zigakomeza zikabira ku muriro mukeya, nibwo inyama zishya neza zikaba zinafite gu. Ubundi ngiye sinjya nteka inyama ndafite umwanya munini, ubu ndazireka ku muriro mukeya nibwo zishya neza zigashya. Kwana ndashaka kuyibona najya kuzikaranga zashwanyaguritse, mbona ko zahiye neza ku rugero nshaka. Nzireke zibire ku muriro mukeya, yaba ari amasaha abiri, yaba ari amasaha atatu, yaba ari amasaha ane, bitewe n'inyama ufite uko zikomeye, ko uzaziteke ku muriro mukeya kugeza igihe zihiriye ku rugero ukunda. Hari abantu bakunda inyama zirisenya, hari abantu bakunda inyama zikomeye zoroshye. Njyewe personali nkunda izihiye cyane. Reka zireke zishye. Pavuro rero ukuntu tugiye kukata ni ugukuramo n'ubundi iby'imbere bisanzwe. Nindangiza ubundi mpite nkata ubuntu bw'ubukaro komsa. Amapavuro tuyashyire ku ruhande. Tungurusumu ni ukubanza ukakanda gutya, bituma bikorohera kudukata cyangwa se ukaba wasekura ibikoroheye, warangiza ugakatakata buto butoya, icyo bita chop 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 chop. Tungurusumu zimeze neza, noneho tuzishyire ku ruhande nazo. Ona ni nk'ibiyiko bibiri binini bit
ibitunguru nabyo tubishyire ku ruhande. Ibitunguru bitanu. Inyama twazitogosheje zahiye neza cyane nk'uko nabishakaga. None tugiye kuzikaranga. Mwere ukuntu uzajya ukaranga inyama ukazitanga, umuntu akavuga ati izi nyama nta nyama zirimo kuko zifite gu. Tuzishyiremo inyama zitogosheje. Niyo mpamvu nzanga rwose ziraturagurika cyane kubera aho harimo amazi. Ubona ko twashyizemo amavuta nk'ibiyiko bitatu kubera ko burya inyama ugiye kuzikaranga uzikarangisha amavuta menshi. By'akarusho iyo wazitogosheje ni ingenzi cyane, uzakiteho niyo waza kuyaminina nyuma, ariko zikaranga n'amavuta menshi. Ubu muri kwibaza ngo uyu mufanda awukoresha iki ko ntari bukoreshe? Ndawubika, tuzawukoresha ayandi maresete atandukanye. Ntabwo ndi bumene cyangwa ngo ubushobozi ntawushyira muri frizeri. Noneho tutangire tugaragure. Uzashake ya safuriya iremereye utari bugushiririze inyama zawe kuko dukeneye ko zifata irangi neza. Ushobora kuza gushyiramo ibirungo. Ngo ni zahiye cyane ntizize kuza gushwanyagurika. Niyo mpamvu ushaka akantu ukajya ugira gute usinduza. Aha, urabona ko inyama zanjye zafashe irangi neza. Ubu kisigaye ni iki? Tugiye kurunga ndahera kuri bya bitunguru, amapuavro byose. Garagure iminota mikeya. Oh la la, mbega inyama ziryoshye. Mbaye iminota nk'itanu, itatu, ine inyama zishizemo nibwo nza kuza gushyiramo udutungurusumu. Ona zahiye neza, ntabwo mashati zashwanyaguritse cyane, zigiye kugera rwiza. Ibitunguru rwe bimaze gushya, dushyiremo tungurusumu, ibiyiko bibiri binini. Tungurusumu ziryoshya inyama, nshuti yanjye agira uzakubeshya. Kanya turaje tukarange tungurusumu nizimara gushya, nibwo mbona gushyiramo bya birungo by'ifu. Dushyiremo za magi enye. Turazifungagura neza. Dushyiremo akayiko gatoya ka paprika, akayiko gatoya ka black pepper, ikiyiko kimwe kinini cya beef masala. Dushyiremo soya sauce dark. Dark mu byumve ko ari dark kubera ko ihindura ibara ku nyama. Ikiyiko kimwe kinini. Ubundi tugaraguze. Birahita bihindura akabara neza, ubona ko inyama zimeze neza. Inyama zumutse gutyo zumva itandukanye n'izindi nyama wajya kurya zirimo inyange.
gishimira Imana yemeye kubasha kubona ibyo kurya uyu munsi kuko ni iby'agaciro akandi munsi wagize umugisha. Ushobora guteka inyama biroroshye, ni ibintu byoroshye, ushobora gushyiramo ibirungo gusa nta nyanya nta ki. Ubaye udakunda n'ibirungo by'ifugo washyiramo ibirungo by'ibyatsi gusa, iby'ifu ukabyihorera, inyama ukazarura zimeze gutyo, zipfa kuba gusa zahiye cyane. Ni ryo banga ryonyine. Ubundi ndabakunda cyane, mukomeze mushyigikire, mukore like, mukore subscribe. Niba wakoze ibi bintu natetse, bisangize n'abandi babimenye, bateke neza, barye neza. Ndabakunda cyane, tuzasubira ubutaha. Ciao ciao.